dore imibero ikomeye mu isi hirya no hino ku isi, barizwa n'imibereho ikakaye, barizwa n'inzara, barizwa n'ubukene buje mu isi. Urangura narangurure abwire buri muntu wese kwezwa no gucunganwa n'izamu ry'umutima we, kuko mugiye kubona benshi basanga umuntu ngo ni pastor afite abagore batatu batanu, ugasanga umuntu ngo ni bishop ngo arakorera abantu counseling deliverance, ariko akirirwa aderivura abantu abasambanya. Abantu bose bihaye titire y'ubu pastoro, bihaye titire y'ubu bishop, umva ku Imana imiravuka. Ubu hari abantu basigaye bava ngo bubatse ingo, ariko asanga mu byumba iyo ngiyo Imana irahareba ikahabona n'abadayimoni bahibera, nibo baharyama, nibo bahabyukira. Ni kubera iki? Bageze mu rwego rwo kuba bakora n'imibonano, bakoze ib'Imana, bavuga butumwa, ba pastoro, ba bishop, banyamatorero bayoboye itorero rya Kristo mu isi, ba Kristo muri hirya no hino ku isi. Nimuze tugire urukundo agape, nimuze tugire urukundo rw'Imana. Nibwo ibyo tuzasaba byose tuzumvirwa na Data wo mu ijuru, nibwo Imana izasubiza ibyo tuyisaba. Olalo silibo prifado sita ya shaloze lema. Hari umuntu wanze mu mutima, wanze kubabara kugeza n'uyu munsi, wamwishyizemo nyamara uracyasenga, uracyabwiriza. Imana ni urukundo. Iyo ufite urukundo uba ufite Imana. Imana ntabwo ifite urukundo, ahubwo Imana ni urukundo. Guhanura, kwerekwa, kuvuga ubutumwa, gukora ibitangaza, kuzura abapfuye, guha umurimumyi, ibyo twakora byose nta rukundo dufite, tuba duhindutse umuringa uvuga. Ntabwo Imana iba iri kumwe natwe, kuko urukundo ni Imana. Niba udafite urukundo ubwo nta Mana ufite. Cyo tereka nkubwire, ntabwo hubaka amafaranga, ntabwo hubaka amashuri, ntabwo hubaka igihagararo, umutima. Reka nongere gusuhuza futi mukundwa, wowe ukurikira ubutumwa bwiza butambuka kuri AYALONI TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, amahoro y'Imana abane nawe. Amazina yanjye nitwa Jarik Ikingeneye. Hanyuma wowe witwa nde? Umeze ute muri wowe? Urakomeye? Uguwe neza? Nkwifurije kugira amahoro y'Imana muri Kristo Yesu, kuko ijambo ry'Imana avuga ngo Yesu niwe mahoro yacu. Musabiye uburinzi buva ku Mana, musabiye amahoro ava muri Kristo Yesu, musabiye kwakira igitangaza, ibitangaza by'Imana mu buzima bwawe. Ya uyu munsi turagarutse mu ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe, ngira ngo tumaze kumenyerana. Uyu ni umwanya w'ikiganiro twinjiyemo cyitwa Igihe cyanjye. Nk'uko mubizi, gitambukamo inyigisho z'uburyo butatu, aho twiga ku nyigisho zishingiye ku gitabo cy'ibyahishuwe. Tuba turi kwiga ubuhanuzi bwa kino gitabo cy'ibyahishuwe Yohana, ubuhanuzi Yohana yahawe ari ku kirwa cy'Ipatimo. Hanyuma tukongera tukiga ku nyigisho z'ibimenyetso by'ibihe by'iminsi y'imperuka, aho tuba turi kureba uburyo dusohoye mu kugera ku musozo kw'ibihe by'iminsi y'imperuka. Hari abantu benshi usanga bavuga ngo turi mu minsi y'imperuka, ariko ntibite kuri aka kantu kavuga ngo turi kugenda dusatira umusozo w'iyo minsi y'imperuka. Ngo turebe se nyuma y'uyu musozo w'iminsi y'imperuka niki kizabaho. Hanyuma tugakora ubushakashatsi mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga iki ku birebana no kurangira kw'iminsi y'imperuka? Uko iminsi y'imperuka tuyirimo, ibi twagiye tubyiga kenshi, twabonye ko iminsi y'imperuka itangirira mu gihe Yesu yazaga mu isi, ubwo yavukaga, mu buzima bwe yabayemo, uko yakuze, burya iminsi y'imperuka yari yatangiye. Nkuko twabibonye mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli igice cya gatatu, Yoweli yarahanuye ko mu minsi y'imperuka Imana izasuka umwuka wera, umwuka wayo, ku bantu bose bazaba barizeye umwana wayo. Rero Yesu amaze kuza mu isi, iminsi y'imperuka yaratangiye. Hanyuma mu kujya gusubira mu ijuru, asezeranya intumwa ze kuguma i Yerusalemu, azibwira ngo ntimuzave mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Nkuko tubisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 24 uhera ku murongo wa 40
na kane kugeza ku murongo wa 49 aho Yesu yasize intumwa ze abategeka kutava i Yerusalemu atahugo murindire kuko ngiye kubohereza ibyo data yasezeranye ibyo nababwiye kuko Yohana abateshaga umwuka Yohana abateshaga amazi ariko mwebweho mu minsi mike muzabateshwa umwuka wera so nukuvuga ngo rero nkuko Imana yaravuze ko izasuka umwuka wera mu minsi imperuka kandi kagusuka ku bantu bazizera umwana wayo Yesu yaragiye nyuma y'iminsi 10 avuye mu isi Yesu yasutse umwuka wera ku itorero ku ntumwa muri 33 hanyuma zikwiza ubutumwa bwiza butumwa bukwira Aziya yose kugeza ubwo bukwira Uburayi bugira iyo za Amerika buraza bugiye no muri Afrika bwahere muri Afrika amajyaruguru hari ya za Djibouti za Algeria hano kwa Kadafi muri Libya na mbega biriya bihugu byo muri Afrika amajyaruguru ndetse kugeza ubwo bwambuka buraza no muri hano muri Afrika yacu cyangwa se akarere k'ibiyaga bigari tavuga Afrika yo hagati kugeza byageze nano mu Rwanda ubutumwa burakwira hose muri South Africa za Uganda za Kenya ibyo rero tubivugiye iki twashaka kwerekana ko igihumuka yamanukaga yamanutse mu minsi y'imperuka yaje gufasha abantu kugira ngo babashe kuresista ibihe by'iminsi y'imperuka mukabura rero ni nayo mpamvu nakubwira ngo niba amaze kwizera wowe ukwiriye gusenga ukabatizwa mubatizo wa kabiri kuko batijwe uwa mbere umubatizo w'amazi ukwiriye kubatizwa n'uwa kabiri w'umwuka wera kuko uwo nguwo ni uzagufasha kuresista iki gihe bigatuma ugitambukamo wubaha Imana reka mbabwire nti ni ubutumwa mbazaniye reka mbabwire iki Imana irimo irambwira nashaka kubabwira ngo ibihe bikomeye biraje ubugome bukomeye buranje dore umwijima urakubye mwijima urakubye haba ku gihugu cy'u Rwanda urakubye reka nkubwire hari ibintu utigeze ubona ugiye kubona kuva wabaho kandi ibyo bintu ntabwo ari byiza kandi nutegera Imana impact bizakugiraho izakora no ku bugingo bwawe reka nongere mpanure dore imiborogo ikomeye mu isi hirya no hino ku isi imiborogo yabarira barizwa n'imibereho ikakaye barizwa n'inzara barizwa n'ubukene buje mu isi iki ntabwo ari igihe cyo gusinzira si n'igihe cyo kwicara si n'igihe cyo kuryama no ntabwo icyo ari igihe cyo kuvuga ubutumwa dutera twaraza ndaburira abayobozi b'amadini abavuga ngo nabavuga butumwa ngo nabigisha ijambo ry'Imana ntabwo icyo ari igihe cyo kujya kwigisha abantu ibijumba n'ibirayi n'akawunga n'umuceri n'amafaranga na perime ni n'imigati no kuri indege na diplome nziza no kwiga amashuri karangiza nabwo icyo ari cyo gihe ahubwo iki gihe Imana imira avuga ngo urangurura narangurure abwire buri muntu wese kwezwa no gucunganwa n'izamu ry'umutima we kuko mugiye kubona benshi bagiye gukora ibibi mutigeze mubabonaho kandi baravuga ngo n'abakristo murebe ubusambanyi buriho abantu benshi bitira ngo n'ababishop birirwa basambanya abakristo ugasanga umuntu ngo ni pastor afite abagore batatu batanu ugasanga umuntu ngo ni bishop ngo arakorera abantu counseling deliverance ariko akirirwa aderivura abantu abasambanya uyu muntu ni umukozi w'Imana
iyo mubona tugezeho aba pasteri bafite titre yitwa ngo ni pastor, reka mvuge titre sijaje kuvuga ngo yabihawe n'Imana, kuko ababihawe n'Imana bo ntibanakora amarorerwa turi kubona kuri social media ari gukorwa n'abiyitirira ngo abitwe umuntu wa pasteri, kugezaho abantu bitwe umuntu wa pasteri bajya kwirwa batukanira kuri social media, bagatukana, bagashaka guterana ingumi mwakambu ndi mikrofone, bakirwa barata ngo barabasengiye ibipapuro ngo ngiye ngo mudire ubupasteri wabuhawe nani, wabuhawe n'umuntu ariko ntiwabuhawe n'Imana, munabuhawe ngo n'umushumba runaka munabuha n'umuntu, wabuhawe nandi n'Imana buguhaye cyangwa nuriya wavuze mu mazina, ubushumba wahawe n'Imana bwubahisha Imana mu isi, bwubahisha ikiremwa muntu, mbega butuma ubwo bushumba butuma Imana igaragarira muri bwo abantu bakayihishurirwa, kwirirwa urata ngo ni pasteri nyamara ukajya gutukanira kuri social media wabuhawe n'abantu, akaba ari nayo mpamvu ngiye kuvuga ubutumwa ubuhanuzi ikimana imbwiye. Abantu bose bihaye titire y'ubu pastoro, bihaye titire y'ubu bishop, umva ku Imana imiravuka ibyago bikomeye kuri bo birabamanukiye, kuko bari gusebya izina ry'Imana, ni ku Imana imiravuka. Uri gutukisha izina ry'Imana uhagaze mu ishusho yo kwitirirwa umukozi w'Imana, abagukurikiye bazafata bamaze kugenda bafata ko kubaho witwa umukozi w'Imana ukwiriye kubaho no mu buzima bwa gipagani nk'ubwo abandi bagira, bwo kuba watukana, kuba watongana, kuba warwana ngo nanjye ndi umuntu ngo nubwo ndi bishop, ubwo ni pasteri ariko ngo bajye bamenya ko ngo umuntu ngatakizwa ngamere nk'Imana, umva ku rupahura yavuze. Reka dusome, mwihangane dusome, nari mbanje gutambutsa message Imana yari impaye, ubundi tuze twinjire mu ya kabiri noneho ikaze cyane ishingiye ku rwandiko rwiza, urwandiko ruryoshye, ibaruwa nziza twandikiwe n'umukunzi wacu ari we Yesu Kristo. Ibaruwa ikaba imaze imyaka igera mu 1800 1800 ariyo baruwa yitwa ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana benshi mutajya muha agaciro ariko harimo ubuzima. Tushaka kureba uburyo umuntu ashobora gukura akabaho mu buzima bwejejwe kandi ubuzima buneza Imana bukanezeza n'abantu. Ijambo ry'Imana tubwira ko Yesu yakuze ashimwa n'Imana n'abantu, Yesu yakoze ashimwa n'Imana n'abantu na Yohani mubatiza ngo nuko byari bimeze. Abefeso ibice 4 murongo wa 11 kize ku murongo wa 14 ntago ari byo ngiye kwigisha ahubwo ni namagambo agendanye cyangwa se ni ubutumwa, ni ubuhanuzi turi guha aba bayobozi b'amadini, aba pastoro, ba bishop, ba potre bihaye amatitire cyangwa bayahawe n'abantu batayahawe n'Imana, barimo gutukisha izina ry'Imana kuri social media, birirwa batongana, birirwa batukana, birirwa barata ibyo bipapuro bahawe ariko si Imana yabahaye, wabihawe n'abantu. Ni message rero igaragaza ko bishoka ko ugomba kubaho kandi wubahisha iki Imana. Ibice 4 murongo wa 11 kugeza ku murongo wa 14 haravuze ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze n'abandi kuba abahanuzi n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza n'abandi kuba abungeri n'abigisha, kugira ngo umva iki kintu, iyi ministeri ya Yesu ikubiyemo ibi bintu bitanu: intumwa, abahanuzi, ababwiriza butumwa bwiza, abungeri n'abigisha, ariko byose ngo niwe wabibahaye.
none impamvu Yesu yakoze ibi bintu rero iyi ministeri impamvu Yesu yayishinze ngo ni ukugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo aha umurongo wa 13 ngo kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku ryo rushyitse rw'igihagaro cya Kristo 14 kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya murongo wa 13 turavuze ngo kugeza ubwo twese tuzasohora kugira umwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo urumva hano batwumvishije uburyo bishoboka ko wakura ugakura ukagera ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo aho ushobora kwibaza ese igihagararo cya Kristo Yesu igihagararo yarariho kubirebana no kubaha Imana no kugaragariza abantu Imana bakayishurirwa kwera kwayo n'urukundo rwayo n'imbabazi zayo n'ubuntu bwayo no kwihangana kwayo no kugira neza kwayo n'umujinya wayo mbega ku buryo abantu babonaga Yesu ibyo bintu byose tuvuze n'ibindi tutavuze bakabibona muri Yesu bagahita bishurirwamo Imana ku buryo bahita bona karakta z'Imana bareba Yesu bakabona icyo bita nature kamere y'Imana none Imana iravuze ngo natwe turasabwa gukura niba uri bishop niba uri pastor niba uri apotre urasabwa gukura nkuko tubonye hano mu Efeso ugakura ukagera ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo ukagera kuri urwo rugero Yesu yari ariho ku buryo abantu niba kubona bakubonamo karakteri z'Imana bakayishurirwa kamera y'Imana kuri wowe birashoboka rwose ni nayo mpamvu abafilipi ibice bibiri umurongo wa gatanu avuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu urumva ko bishoboka niba Imana ivuga ngo tuwugire ubwo birashoboka ko twawugira umutima wari muri Kristo Yesu ni uwuhe urukundo ibyishimo amahoro kwihangana kugira neza ingeso nziza kugwa neza gukiranuka kwirinda ibi bintu byose cyangwa se izimbuto 9 dusanga mu Galatiya 5:22 zigaragaza karakteri z'Imana zigaragaza kamere y'Imana none bibiri tubwira ngo dukwiriye kwera imbuto z'imbuto 9 bigaragaza karakteri z'Imana none bibiri kadusaba kuzigira kwera ziriya mbuto urumva ko birashoboka rero ko wakuru kagira ku rugero rushyitse abantu bakureba bagahita bashurirwa Imana none ni gute abantu bavuga ko bahagarariye itorero rya Kristo niba ambassadors niba ambasaderi b'Imana bayihagarariye hano mwese birirwa bajya gutukanira ku social media bakirirwa batongana bakirirwa bashaka no kurwaniraho ni ubuhe butumwa uri muravuga nshuti yanjye Imana ikeneye kugaragaza urukundo rwayo mu bantu Imana ikeneye kugaragaza imbabazi zayo mu bantu Imana ikeneye kugaragaza kwihangana kwayo uburyo yatwihanganiye turi babi Imana ikeneye ko wigisha abantu kwezwa kwera kw'Imana nabo bakezwa Imana ikeneye ko ushishikariza abantu ibihe bahagazemo n'uburyo bakwiriye kwitwara bitwarire bagomba kugira muri iki gihe turimo kuko igihe duhagazemo ni igihe cyanyuma dusohoye muri bya bihe bikomeye uyu munsi turagasoma ikiganiro cyacu cyitwa igihe cyanjye aho tujya kuganira ku itorero rya Efeso dusa nk'aho tujya final kugira ngo turirangize turimo kwiga ku kintu cyitwa urukundo ibyashuro Yohana cyo cyakabiri umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa karindwi twabonye ko iri torero Yesu yatangiye avuga arishima ubwiza bwacyo icyakabiri arigaya ikintu cyitwa kutagira urukundo rwarabashiranye icyagatatu abagira inama
y'icyo bakwiriye gukora kugira ngo bagarure rwa rukundo. Icya kane asoza ababwira ingororano bazahabwa nyuma yuko bakurikije inama yabahaye. Ingororano yababwiye yarabwiye ngo unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Turacyari kuri ka gace kuko murabizi ko tuganira ku rukundo, ariko twiga kuri itorero rya Efeso uburyo urukundo rwabashiranye n'uburyo dukwiriye kugushaka urukundo twebwe ubwacu muri iki gihe, kuko byahanuwe ku rukundo mu misi imperuka ruzakonja rugakonja mu miryango. Ni Yesu wabihanuye, ni n'umwe Pawulo yarabivuze, n'abandi bahanuzi benshi bagiye babihanura yuko mu misi imperuka urukundo ruzashira ruzakonja mu miryango ku mugabo n'umugore. Ubundi niba hari ikintu kibaho gikomeye ni urukundo rw'umugabo n'umugore, rwa rukundo ruba rukomeye. Ariko uyu munsi umusore arajya kurambagiza umukobwa amukurikiye amafaranga, amukurikiyeho igihagararo. Umukobwa ari kwemera umusore amukurikiyeho kuko abo amubonaho ubushobozi yizangaye. Hari n'abagezeho muri iki gihe umusore atangira kuganiza umukobwa, yamusuhuza ubwa mbere, ejo yamusuhuza ubwa kabiri, ubundi agatangira kujya abaririza abantu bazi uwo musore ati uriya musore yaba yarize, uriya musore hari akazi afite. Agahamaga kuri telefone ati rwose hari umusore nshaka kukubaza unsobanurire. Ntabwo urwo rukundo, kuko ibyo ntabwo ari byo bizubaka. Ushobora no kumushaka afite ubwo bwenge yaranize, yagera mu rugo ugasanga ibyo wabonaga nk'ubwenge afite bishize. Se nta bantu tuzi bari abantu batekereza bazima, bavugaga ibintu ijambo bavuze abantu bose bakariha agaciro, uyu munsi bakaba barabaye nk'ibidebile. Kabura amadebile rwose wanga atagitekereza, kandi yari umuntu ujijutse wize. Ushobora kumwe kugurikirana amafaranga, wamugize mu rugo amafaranga agahita ashira, akazi yakoraga kagahagarara, yashaka akana kakabura. None kuwakurikira ibyo ngibyo uzagenda ute? Niyo mpamvu ubona hariho divorce buri munsi, abantu barimo muri za gatanya. Ubu muri leta sevili babonye akazi kwirirwa bafasha abantu kubatandukanya kubera urukundo rw'abashakanye. Ntabwo ari ukucera rwari rumeze. Uyu munsi hari urukundo nyine rwo kumushaka, ariko afite amafaranga cyangwa yize cyangwa afite akazi cyangwa se afite n'igihagararo cyiza. Ntabwo ibyo ari byo bishaka, by the way, ntabwo ari byo. Niba ushaka gushaka umugore mwiza, ushaka gushaka umukobwa mwiza, Bibiliya iravuga ngo urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi, ngo ariko umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka. Imbere y'Imana usenge, wari wabona aho umuntu yashatse umugore w'igitego mu bantu bose bareba inyuma ku mubiri akavuga ngo wagira ngo yariremye, ukaba uriya we yariremye. Noneho ahantu hose ateye neza. Kera twajyaga duca umugani, ni kera mu bapagani ariko abanyarwanda, ngo nta mwiza wabuze inenge na nyirahuku igira amabinga. Ariko hariho umuntu rwose ushobora kureka ukabona umukobwa ukabona ameze nk'aho yiremye, ugashaka inenge ku ruhande rw'umubiri ukayibura. Umva ugashaka ukabona umva intoki ni mwiza, mu maso ateye neza, ararambuye ahantu hose, hasi ateye neza, mu nda ateye neza, amaguru ateye neza, amano ni meza, mbega bya biri byose ukunda, igihagararo arashinguye, azi kugiye n'ingendo ye aragenda, ukabona ni byiza. Ariko wamugeza mu rugo iwawe nyuma y'amezi atatu ukajya umureba ukabona noneho ni ya nyamaswa yitwa igitarangwe. Igitarangwe urakizi? Wamureba ukumva ubwoba, urashisha umubiri, yagera hanze abantu bose bakarabya indimi, abantu bagakanura amaso. Ariko wowe ku buryo urwara ikintu cyitwa ihahamuka ku birebana n'abagore beza, ukajya ku rwego rw'uko ubona umukobwa mwiza ugahita umubonamo ishusho ya wa wundi. Ntabwo ibyo ari byo byubaka nshuti. Buriya umugore mwiza heart, umutima
niwe ugaragaza umugore mwiza. Kubera rero urukundo rumaze gushira, niyo mpamvu nyine ubona mu gushaka ari aho abantu benshi basigaye bashingira. Akaba ariyo mpamvu mubona n'ubutane mu ngo, intambara ziri mu ngo, intambara ziri mu bashakanye. Ugasanga mu rugo umugore aba mu cyumba cye, umugabo mu cyumba cye, umwe afite imodoka ye, undi afite imodoka ye, mu gitondo umwe agasohoka undi agasohoka. hari urugo nzi bari abakire pe bo mu rwego rukomeye, bari abakire, nivuga ngo abakire reka mvuga abaherwe. Umugore afite VWT ye n'umugabo, ariko umwe aba mu cyumba cye undi aba mu cyumba cye. Twarabafashije, twabagiriye inama kubiranga, kugeza ubwo umugore yarabyutse mu gitondo ari mu modoka arimo kugenda agira ahantu ku murima, aca ahantu ku murima agiye mu ntara mu byaro, abona umugore n'umugabo w'abakene b'abatindi barimo guhinga, abona umugabo akuye umwumbati arawutonoye arawuharura neza, arangije aragenda ahereza umugore w'atishereye ati kirango dusangire, akajyamo agashuna amufatiye n'undi agafata akamuha agashunaho. Undi arahagarara bireba areba abo bantu uburyo ari abakene, areba ubuzima barimo kuntu ari ubuzima bugoye bubi, ariko yitegereje abonye umunezero bafitanye. Umwe ashunishaga undi agashunishaho undi akabamukubisa agashyi undi akaba aramusomye, arebye ibyishimo bafitanye, abonye ubuzima babayemo araturika araboroga. Amaze kurira babandi baramwumvamo, yarasohotse afunga urugi ararira yicara hasi ararira. Babandi baramubonye baragenda bibaza umukire nk'uwo yicara hasi akarira, baramwegera bamaze kumuhoza neza arababwira ati ndagira ngo munsobanurire, ubuzima buri murimo n'ubuzima bubi, ndiba nta n'ibiryo mufite kugeza ubwo mukenye imyumbati mu murima, biragaragara ko muri abakene, ariko ibyishimo mufitanye wowe umugabo n'umugore uburyo mubanye nahagaze hano nkomeza kubitegereza ndeba uburyo mukundanye, mbona ibyishimo mufite kandi muri n'abakene. Nibaza kuntu urugo rwanjye twe turi abakire dufite ibipangu n'ibipanga ama etage, tukagira za trosi zirenga 20 mu muhanda, zijya zimwe zijya Tanzania, izindi zijya Congo, izindi zijya muri Kenya, izindi zikomeza za Ethiopia. Nibaza kuntu ba mu cyumba cyanjye umugabo akaba mu cyumba cye nta uvugana n'undi, nicyo kintu gitumye ndira bigeze ahangaha. Mumbwire ni irihe banga mukoresha, kandi mwebwe n'ubuzima bwawe twebwe mu gihe tufite ubuzima bikaba byaranze. Nshuti reka nkubwire, ntabwo hubaka amafaranga, ntabwo hubaka amashuri, ntabwo hubaka igihagararo, umutima, urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi, ariko umugore mwiza, umugore wubaha, umugore ari we mutima w'urugo mu rugo umuhabwa n'Uwiteka. Ndabwira wowe musore usenga mbere yo kujya kurambagiza, mukobwa senga mbere yo kujya kurambagiza, ufite ibintu byawe wishyiriyeho, ufite principe zawe washizeho z'umukobwa z'umusore ugomba kugushaka, ugomba kugushaka n'umugore ugomba gushaka, ariko nabyo bijyana imbere y'Imana ubisengere. Ibyo byose bishingiye ku birebana n'uko urukundo rwashize mu isi, urukundo rumaze kurangira. Impamvu nyine muri kubona imiryango iseka, ubu abakobwa benshi basigaye bifitiye abagabo bagenda akamara y'ukwezi aryamanye nawe, kandi ari n'umukristo witwa umukristo, akagenda akamara ukwezi ku rugo rw'umusore bibanira baryamana, ukwezi kwashira gataha wamureba agenda mu nzira ati mbega umukobwa mwiza, kandi yabaye umugore kera, maze ajya gusezerana bakamutwikira akambara ka gatimba mu mutwe ngo aracyari isugi ahubwo arenze no kuba umugore. Basore musenge, bakobwa musenge, kundo rumaze kurangira mu miryango, urukundo rwarashize.
itoro ryo muri Efeso, abakristo muri Efeso bara abakristo bakirirwe bagifite urukundo bakundana, ariko urukundo ruza gushira. Tumaze iminsi turimo kwiga tureba uburyo umuntu akubwira akagukunda akabivugisha ururimi ariko kubishyira mu bikorwa ntabyo. Twamanye ko urukundo ari cyo umuntu akoze se cyo umuntu avuze, kandi twamanye ko urukundo rwuzuzwa n'ibintu bitatu: icya mbere kuvuga, icya kabiri gukora, icya gatatu kwera imbuto. Twabonye ko kandi muri izi mbuto wera ni za mbuto icyenda dusanga mu rwandiko rwandikiwe Abagalatiya ibice bitanu mu rugo 22. Muri izi mbuto harimo n'urubuto rwa gatandatu ari rwo rubuto rugendana n'imirimo kugira neza. Bivuga ngo iyo wera imbuto byanga byakunda no kugira neza urabikora, urangwa n'imirimo myiza, urangwa no kugira neza. So nukuvuga ngo rero ibyo mu gihe utarabigira urukundo ntabwo ruruzura. Niba ufite mwene so wanga ntabwo uragira ku rwego rwa nyarwo rw'ubukristo. Yohana yize avuga ijambo rikomeye aravuga ngo uvuga akakunda Imana akanga mwene se ngo aba ari umunyabinyoma, ngo kuko umuntu atabasha gukunda Imana atabonye atabanje gukunda mwene se yabonye. Ibyo nibyo bihe duhagazemo. Iyo niyo ya misi y'imperuka nyine. Rambura bibiliya dusome hahandi mu byashuwe bice bibiri, umurongo wa mbere kugeza ku murongo, nibuze tugeze ku murongo wa gatandatu wa karindwi, twa twavuze ni ibirebana n'ingurano yose azagororera abantu bazagira uru rukundo. Hatubwira ngo wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti ufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu. Aravuga amagambo ati nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi ko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi. Nuko wagenza biti n'umwe kandi atarizo ukabona ko ari abanyabinyoma, uzi kwihangana kandi warenganijwe izina ryanjye ntiwacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nuko ibuka aho wavukaga wihane ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri muri igitereko kitabaza cyawe hacyo nutihana. Ariko rero ufite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'abanikorayiti iyo nanjye nanga. Uyu munsi ndashaka kuvuga gatoya kubera n'urukundo, ariko ushaka kwerekana niki kigaragaza umuntu ufite urukundo, niki kigaragaza uyu muntu ko afite urukundo. Ndashaka ko uyu munsi tuganira gatoya ku rwandiko Pawulo handikiye Abakorinto rwa mbere 13 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa karindwi, aho dusangamo ibintu bigeze ku munani bigaragaza umuntu udafite urukundo, ndetse akavugamo ibindi bintu birindwi bigaragaza umuntu ufite urukundo. Reka dusome twumve. Haravuze ngo rwandiko rwa mbere Pawulo handikiye Abakorinto 13 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa karindwi, cyangwa dushaka tugeze ku murongo wa munani nta kibazo. Nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo, mba mindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi, ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo. Kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngaburira abakene ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singira urukundo ntacyo byamarira. Urukundo rurihangana rukagira neza, urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukendwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri, rubabarira byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Urukundo ntabwo ruzashira, guhanura kuzarangizwa, no kuvuga izindi ndimi kuzagira iherezo, ubwenge nabwo buzakurwaho, ariko urukundo ntabwo ruzavaho. Kubera icyo urukundo rutazashira, ijambo ry'Imana tubwira ko Imana ubwayo yo Imana ni urukundo. Muri iyi si hariho inkundo zitandukanye abantu bagiye bihimbira bitewe nyine n'uko basa nyine barazivuga, ariko birengagiza urukundo Imana yaremanye umuntu. Bibiliya itubwira ko umuntu aremwe mu ishusho y'Imana, umuntu aremwe mu ishusho y'Imana, kandi ijambo ry'Imana katubwira ko Imana ari urukundo. Bivuga ngo umuntu nawe muri we agomba kuba aremanywe
n'akamero k'urukundo. Urukundo ruvuzwa rero ntabwo ari urukundo rufite ikiguzi. No. Umuntu arasabwa kugira urukundo nk'urw'Imana, kuko Imana ifite urukundo rurambye, urukundo rutagiraho rugarukira, rutagira itangiriro n'ugenderezo, ni urukundo rurambye. Mu rurimi rw'Icyongereza bavuga ngo ni desire. Desire, urukundo rurambye. Bivuga ngo umuntu wari wese asabwa kugira urukundo. Urukundo rw'Imana ni urukundo rwitwa agape, urukundo rutagira ikiguzi. Ntabwo ari urukundo rushaka ikiguzi. Imana yadukunze nta kiduca, Imana dukunze nta kidushakaho. Yadukunze kuko turi ibiremwa byayo. Twahimbye inkundo nyinshi, ariko ni umwanzi wazizanye, natwe tuzakira. Nkuko tubizi hari urukundo rwitwa Eros, rwitwa Filias, urukundo rw'abashakanye, urukundo rw'inshuti zisanzwe, cyangwa urukundo rwa kivandimwe, rw'abavandimwe. Umva, Imana irashaka ko turenga ibyo tukagira urukundo rwitwa agapeo. Agape rutagira ikiguzi, rutagira icyo rushingiraho. Aha dusomye batubwira ijambo rikomeye. Pawulo tubonye aho yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere 13:1 kugeza ku 8, aravuze ngo nubwo navuga indimi z'abantu, ako ni aka mbere. Icya kabiri, nkavuga n'indimi z'abamarayika ariko singire urukundo, aravuga ngo icya mbere mba mpindutse nk'umuringa uvuga, icya kabiri cyangwa nkaba mpindutse icyuma kirenga. Ako mbabara nyumvire. Nuko umuntu udafite urukundo rwitwa agape, urukundo rw'Imana, urukundo rudasaba ikiguzi, urukundo rutagira n'ikintu kimwe rwishingikirizaho, wenda nkunda uriya muntu kuko azama akazi, nkunda uriya muntu kubera ko ari shangazi, nkunda uriya muntu kubera ko urukundo ngo utarufite. Ngo ibintu byose uvuze imbere y'Imana, ngira ngo murabizi, muzi abantu turakizwa, turasenga, iyo twegereye Imana, Imana itwuza umwuka wera, ugasanga turavuga n'izindi ndimi. Ni nako byagenze i Yerusalemu, ubwo intumwa zari ziri mu cyumba cyo hejuru zirindiriye, nk'uko Yesu yababwiye ngo ni isezerano ry'umwuka wera. Umwuka wera amanutse ngo bose bavuze izindi ndimi barahanura, kandi izo ndimi bavuga ngo zari indimi zitandukanye z'amahanga, kugeza ubwo birigaragaza ko bavuze indimi z'amahanga 17. Ariko noneho Imana igitanga indimi z'andi mahanga cyangwa z'ibindi bihugu, ariko ikaba yatanga n'indimi z'ijuru. Ushobora kuvuga indimi aka kanya ndi imbere yawe ndimo ndigisha, nkavuga indimi nk'umunyamahanga agahita yumva icyo mvuze, kandi ntarigeze ngenjya kwiga urwo rurimi, kandi ugasanga navuga ururimi rwa kavukire. Kimwe nuko ushobora kuvuga indimi nkashaduka mvuze mu rurimi mpuzamahanga, kandi ntaho narwize. Tuvuga icyongereza cyangwa igifaransa cyangwa se icyesipanyoro cyangwa biraterwa, ibyo birashoboka rwose pe. None Pawulo aravuze ngo rero nubwo navuga indimi z'abantu, niba avuze ngo indimi z'abantu, ubwo ni indimi z'abantu bose bo ku isi. Murebe nanga indimi ziri ku isi, ubwo harimo indimi mpuzamahanga, hakazamo indimi kavukire. Reba indimi kavukire ziri ku isi. Kubuza indimi zose z'abantu bari mu bihugu bitandukanye byo ku isi, izo ndimi zose ukabuzivuga, ubwo byaba bihindutse nka cya gihe mbere y'uko Imana itatanya abantu ku munara w'i Babeli. Mbere bavugaga ururimi rumwe, ngo isi yose bavugaga ururimi rumwe, ariko ubwo bashaka kuba ku munara w'i Babeli, bashaka kugira ngo baviyore itegeko ry'Imana ry'uko abantu bagomba kugera ku isi yose, yabahaye kuvuga indimi zitandukanye, bituma abagenda bumvikana bururimi bajya kuba ahantu hamwe, gutyo gutyo nuko abantu bigabanyije isi bitewe n'uburyo bumvikana ku rurimi. Noneho rero ngo Pawulo avuze ngo njyewe nubwo none izo ndimi zose bavuga n'aba nzizi, havano hajya muri Kongo, havuga Igiswahili,
havuga n'izindi ndimi kuko muri Kongo hari amoko y'abantu atandukanye bavuga n'izindi ndimi nkavuga ilingala nkavuga mbega izindi ndimi zose nkajya Uganda nkareba ari amoko yose y'abantu batandukanye buri moko arimo nkavuga urimi rwabo gutyo buryo nkajya mu Bushinwa nkavuga indimi z'amoko yatandukanye nkajya muri Korea nkajya hehe mbega indimi zose zo ku isi nkaba nzivuga cyo ni cyambere icya kabiri bwo nkaba mvuga n'indimi z'abamarayika wenda ngaruka gatoya ku ndimi z'abantu ubundi uzi indimi z'abantu uzizi nta gushobora kubaho nabi kuko igihugu cyose wajyamo wamenya uburyo wiyeranja ukarya ukambara niyo mpamvu bakunda kutwigisha ko dukwiye gushaka uburyo tumenya nibuza nk'indimi eshatu cyangwa enye nta mpamvu yo kubaho uri nk'inka nka nigire igira ururimi rumwe gusa ngimbo ugasanga ni urwo rurimi gusa dukwiye kugira ni kumenya indimi nyinshi icyongereza igiswahire igifaransa n'izindi ndimi kugira ngo ubashe kwibeshaho ahantu hose wajya cyane dore ko noneho muri iyi si turimo muri iki gihe cya none gihe cya .com igihe isi yobowe n'icyo bita ikoranabuhanga technology ha dukwiriye kumenya izo ndimi mpuzamahanga bivuze ngo izo ndimi zimenye wabaho neza none Paul yavuze rero ngo nubwo naba nzivuka icyo ni cyambere nkongiraho niza abamarayika nkaba mvuga niza abamarayika wabuze urimi rw'abamarayika ra waburuzi ngira niburuzi aravuze ngo nubwo naba mvuga n'indimi z'abamarayika nazo nkaba nzivuka ngariko singire urukundo hari ibintu bibiri ngo mitamba icyambere ngo mba mpindutse nk'umuringa uvuga icya kabiri nkahinduka icyuma kirenga aka kantu ngiye kuvuga umbabarire ukumve neza umukristo umubishop umapotere umupastor uvuga ko yizeye Kristo Yesu uvuga ko afite iyo titire ariko akaba adafite urukundo ukaba hari mwene so wanga ngo iyo ubwiriza niko Pawulo avuze ukundi kubwiriza ubundi iyo tubwiriza icyambere tuba dushaka kugira ngo abantu bahishurirwe urukundo rw'Imana kuri bo kwera kw'Imana kuri bo gukiranuka kw'Imana kuri bo imbabazi z'Imana kuri bo mbega ni byinshi tuba dushaka kuvuga kugira ngo abantu base n'Imana noneho tukabikora gushaka kugira ngo abantu tubahindure ku Mana ariko n'imbere y'Imana tuba turi kuyiramya ubaka kanya ibi ndimo ngewe ndi kuramya Imana kuko kuramya Imana ni mu bintu byinshi no kuba nabyina gusa nkabyina nabwo mba ndi kuramya Imana no kuzamura akaboko kunguko nitu ndimo nakora twose no kuramya Imana nubwo nabwiriza ndi gutera ukuguru hejuru mu kirere nabwo naba ndi kuramya Imana ibyo dukora byose tukabikora mu izina rya Yesu tuba turi kuramya Imana nimba Paulo yandikiye Abakolosayi ibice 3:16 kugeza ku 17 yaravuze ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose ubundi rero mwigishanye muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmbirirana Imana ishimwe mu mitima yanyu kandi ibyo muzavuga n'ibyo muzakora byose mujye mubikora byose mu izina ry'umwami Yesu mushima Imana data twese kubwo bivuga ngo ibintu byose nkora mu izina ry'umwami Yesu biba biri kuramya Imana ukugize ubundamije Imana ukundi kuvuga ndi kuramya Imana ngize niyo ndi kuramya Imana ibyo nkora byose ndamya Imana buryo yitwaye imodoka ugomba kwitwara mu izina rya Yesu niba ukijijwe ariko niba utwaye moto itwara mu izina rya Yesu niba uri kuyobora umukozi wawe muri biro runaka sekretari wawe kontabure cyangwa se abandi bakozi bikore mu izina rya Yesu nabwo uzaba uri kuramya Imana niba uri gukorora shebuja ukora imirimo neza ubikora udashaka kunezeza shobuja wo mwisi ahubwo unezeza shobuja wo mwijuru ubikore mu izina rya Yesu niba uri ku gikorwa cy'imibonano n'umugore wawe n'umugabo wawe nabyo bikore mu izina ry'umwami Yesu nabyo nukuramya Imana kuko Imana niyo yabiremye ahangaha ubugiye gutuseka nabyo Imana niyo yabiremye siyo yabiremye ubikore mu izina rya Yesu ni nayo mpamvu Bibiliya mu Heburayo igice cya 13 ndumva ari umurongo wa mbere haravuga ngo kurongorana kw'abashakanye kubahwe na bose ngo kandi kuryamana kw'abarongoranye kwe kugira ikikwanduza ubu hari abantu basigaye bava ngo bubatse ingo ariko asanga mu byumba iyo ngiyo Imana irahareba ikahabona n'abadayimoni bahibera nibo baharyama nibo bahabyukira ni kubera iki bageze mu rwego rwo kuba bakora n'imibonano Imana ntibonemo kuyiramya ahubwo ikabona ari abadayimoni bari muri ibyo bintu bitewe n'ibyo bakora
bakuruye kuri social media bya binirwa bakanuye bareba iby'ama pornography n'ibiki bakajya kwigana biriya bintu imana igasigara itari kubona igikorwa cyo kwiramya ahubwo iri kubona n'abadayimoni bari kuri ibyo bintu munyumvire namwe kanigarukire rero noneho ibyo tuzabikura seminari nabyo tuzabyigisha hari iyo tuzabyigisha tuzabyigisha by the way mu byitegure tuzabyigisha kuko turifuza kuba abantu b'Imana buzuye kandi bashyitse bari kugira ushyitse rw'igihagararo cya Kristo Imana irebe ikavuga ngo mfite ubwoko bwanjye mu isi ikanezerwa ha yareba imiryango ya Gikristo ikavuga ngo hari ahantu ikanezerwa ha none Pawulo aravuze ngo rero uku nyine niba nta rukundo mfite ibindi gukora ibindi kuvuga imbere y'Imana meze nk'icyuma kirenga meze nk'umuringa uvuga kwa byami ndi nitaga kuyiramya Imana iri kumva ari urusaku kubera iki nuko uvuga ngo fata icyuma huri niba hari ikintu cy'icyuma wegere ugikubiteho cyane kandi ntukubiteho buru hanyuma numara kugikubiteho cyane uzandike comment kuri YouTube cyangwa se urebe nimero yacu ya WhatsApp urayibona hasa aho urimo kurebera inyigisho uhitire basira handitse hanyuma utwandikireho utubwire uti muri mugenda kubitaga icyuma hari cyo numvisha icyuma kivuze uramutse ukubise icyuma hari ubusobanuro bw'ibyo kivuze wambwira ahubwo wumva ari urusaku gusa nta gushaka kuvuga ngo kivuze gutya ni urusaku none abapastoro babwiriza bigisha abahanzi bahanga indirimbo za Gikristo cyangwa indirimbo zirebana n'iyobokamana gospel bakaririmba birirwa baririmba social media ku maradio YouTube ababwiriza batumwa nkatwe tumukwigisha ijambo ry'Imana abahanuzi bahanura abanyamasengesho birirwa mu butayu mu buvumo sabatare banguka gutabare kucinzanye mu rusesamanza kucitabi kuri murya icyangugu ibyumba ikadeshi guhagarara mu mazi ngo abo bose babikora nta rukundo bafite ntabwo Imana yumva ibyo bavuga nta nubwo ibona kuyiramya ngahubwo mu byo bavuga yumva ari icyuma kivuga ikumva ari icyuma kirenga kandi magambo bivuga ngo Imana ibiri kuvuga ati ibyo bintu bisakuriza ni ibiki ibyo bintu bisakuriza wasenga ubwira Imana ngo mana we mwino ntabare mwino ndengere ubuzima bwanjye ugasanga umusenga Imana ati iki kintu kiri kusakuriza ni iki kurumva ari icyuma gisakuza cyane ni iki ntago Imana yumva ubusobanuro bw'ibyo urimo gusaba kuko nta rukundo ufite Imana iri kumva ari icyuma gisakuza Imana iri kumva ari umuringa wakubiseho nta gisobanuro cy'ibyo uri gusaba yumva niko Paul avuze nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko usingira ukuntu mba mpindutse nk'umuringa uvuga mba mpindutse nk'icyuma kirenga bivuga ngo wasenga Imana yumva ari umuringa uvuga iba yumva ari icyuma kirenga wakwigisha Imana iba yumva ari umuringa uvuga n'icyuma kirenga waririmbira Imana iba yumva ari umuringa uvuga ikumva ari icyuma kirenga ntago ijya yumva ubusobanuro ntibona kuyiramya ni shwi nta nubwo wazigira uyibwira ngo ariko wampembye kubona amazi igiye ngukorera nta byegeze ibona ahubwo yumva guri kwisakuriza mu butumwa avugaga yumvaga ari kwisakuriza mu buyobozi wahora gitorero yumvaga ari urusaku gusa bene data bakozi b'Imana bavuga butumwa ba pastoro ba bishop banyamatorero bayiwe itoro rya Kristo mu isi ba Kristo muri hirya no hino ku isi nimuze tugira urukundo agape nimuze tugira urukundo rw'Imana nibwo ibyo tuzasaba byose tuzumvirwa na Data wo mu ijuru nibwo Imana izasubiza ibyo tuyisaba olalo silibo Prifado sita ya shaloze lema mano takisi defeat shiny Imana izasubiza ibyo tuyisaba niyo mpamvu beshi wirirwa usenga ukabara buze ibisubizo by'ibyo usengera nuko Imana itigeze yumva ibyo wisabye yumvishe hari icyuma kivuga n'umuringa urenga kubera iki hari umuntu wanze mu mutima wanze kubabara kugeza n'uyu munsi wamwishyizemo nyamara uracyasenga uracyabwiriza uracyaririmba Imana irashaka yuko
uwo muntu umukura mu mutima wawe yakicaramo Imana nibwo uzasenga ukumvirwa nibwo uzahamagara ijuru rikagusubiza. Uyu munsi tubaye nk'abasubikira ahangaha iki kigisho cyacu kirebana n'urukundo, ariko ndakubaza aho ntabwo waba uri umuringa imbere y'Imana mu byo usaba, ntabwo imbere y'Imana byaba ari umuringa uvuga, ntabwo imbere y'Imana byaba ari icyuma kirenga. Uti se bitewe n'iki? Bitewe n'uwo muntu wanga, bitewe n'uko nta rukundo ufite. Twebwe dukwiye gukunda abantu, twebwe nk'abizera tudafite ikintu kimwe tubakeneyeho. Nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Ubutaha tuzakomereza ku murongo wa kabiri, mwumve ibindi bikurikiyeho noneho bikomeye, niho tuzakomereza. Mwumve noneho za mpano twirirwa twirata, turi abavuga butumwa, turi ba bishop, turi ba apotre, turi abantu badasanzwe, turahabahanuzi, turerekwa, turahishoherwa, dukora ibitangaza imbere y'Imana. Udafite urukundo, zero, ntacyo uvuze imbere y'Imana. Ibyo wakora byose, butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo 7:21 kugeza ku 23, umuntu wese umbwira ati mwami mwami, si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Nibwo benshi bazambwira kurya munsi bati mwami mwami, nitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, nitwavugaga indimi mu izina ryawe, nitwahanuraga mu izina ryawe. Nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwankoze z'ibi bimwe. Kubera iki mwarabikoze? Ariko Imana ni urukundo. Iyo ufite urukundo uba ufite Imana. Niyo mpamvu Pawulo yavuze mu Baroma 10:13 haravuga ngo ntimukagire umwenda wose keretse gukundana, kuko ukunda undi aba ashoje amategeko. Kuko ibi ngo ntukice, ntukibe, ntugasambane n'ayandi mategeko yose bihurira mu ijambo rimwe ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko ukunda. Ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi, nicyo gituma urukundo ari rwo rusohoza amategeko yose. Bivuze ngo kuko Imana ubwa Imana ntabwo ifite urukundo, ahubwo Imana ni urukundo. Niba rero Imana ari urukundo ukaba utarufite, iyo uri kubwiriza ibyo uri gukora byose ubwo nyine ntabwo Imana iri kumwe nawe. Niyo mpamvu nyine azaberurira. Nimwumve imbere, sinigeze kubamenya mwankoze bimwe. Guhanura, kwerekwa, kuvuga ubutumwa, gukora ibitangaza, kuzura abapfuye, guha umurimo mwe, ibyo twakora byose nta rukundo dufite. Ni ukuvuga ngo tuba duhindutse umuringa uvuga, ntabwo Imana iba iri kumwe natwe. Imana Yesu azerura avuge ngo nimwumve imbere, nta rukundo mwari mufite. Niba nta rukundo kandi ari njye rukundo, ubwo sinari ndi kumwe namwe. Nshuti yanjye, isi ikeneye urukundo, kandi ibihe turimo kwinjiramo nicyo gihe cyo kuba urukundo ruri gushira mu mitima y'abantu. Ariko niba warize, urasabwa kujyana urwo rukundo mu bandi. Kunda mwene so. Niba uri umuvugabutumwa, bishop, apotere, umwigisha w'ijambo ry'Imana, ukaba uri umuhanuzi, ukaba ukoreshwa ibitangaza, icyitonderwa, ibyo ni ahantu bihuriye. Aha tuzahagaruka uriya murongo ukurikiyeho 13 by'abakuri, ni umurongo wa kabiri. Tuzahagaruka n'uro twinjira turebe ku birebana n'izi mpano zose. Kuzigira udafite urukundo ntago uzarimbuka, uzarimbuka kuko urukundo ni Imana. Niba rero udafite urukundo ubwo nta mana ufite. Satani ibitangaza bishoboye yabikora, kandi nawe ushobora kubikora ariwe uri kugukoresha. Ariko akakwima akantu kamwe, akakakwima akantu kitwa urukundo, ko biratubwira ngo umujura nazanywa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura. Imana iguha umugisha, ariko tekereza neza, uhagaze ute ku birebana n'urukundo? Ku birebana n'urukundo nakubaza, urumva uhagaze ute? Reba umuntu wanze, reba ukuntu wanze gutanga imbabazi, reba umuntu wishyizemo, wanze umubyeyi wawe, wanze umuvandimwe wawe, wanze mwene se umwasenganaga. Uravuga ngo uri umuyobozi w'itorero kandi ufite abantu wanze,
akakanya reka ngusabe fukama imbere y'Imana aho ngahuri uri gukurikirana ubutumwa bwiza fukama bwira Imana ngo Mana uhereye uyu munsi mbanje kubabarira uriya muntu wangiriye nabi nubwo nenera mwanze ariko ndamubabari kandi ngiye kumukunda bizagaragara mu bimenyetso n'ibikorwa uzamukorera kandi ntagaruka kubivuga kumwe gusa niba wumva uyu muntu rero umubabariye nubwo yaguhemukiye ukumva urukundo ugiye kuri umusese kazaho urukundo n'icyo umuntu akoze se cy'umuntu avuze genda ubigaragarisha ibikorwa nibw'Ijuru rizabona ko icyo wihanye kandi ufata icyemezo cyakunze reka dusenga n'Imana saba Imana kugira ngo iguhe imbaraga kandi gushoboze gushyira mu bikorwa ibyo wiyemeje uri Imana ishobora byose uri Imana idahinduka uri Imana ishobora uri Imana ifite imbaraga uri Imana nyamana wuzuye urukundo kamere yawe yose n'urukundo ariko igikomeye nuko iyo kamere yawe wabonye ko bishoboka ko natwe dushobora kuyigira tukagira urwo rukundo kuko muri kamere yawe hari ibintu byinshi by'umwihariko umuntu atakwigana ngo bishoboke uri Imana ishobora byose ntabwo umuntu yashobora byose uri Imana ibera hose cyarimwe ntabwo umuntu yabera hose cyarimwe uri Imana ireba byose ntabwo umuntu yareba byose uri Imana izi byose ibyo ntitwabishobora ariko muri ako kamere kawe harimo n'urukundo ariko wemeye kuruzana muri character bigaragara ko natwe dushobora kurugira ndagushimira uwiteka wadukunze urukundo ruhebuje nta kiguzi natwe turagusaba kugira ngo urwo rukundo rube muri twebwe gira neza uyu muntu warudukurikiye kandi wihanye umuhe imbaraga zo kugira ngo ashyire mu bikorwa ibyo yiyemeje ndagushimira ko mushe gusenga byamaje neza mu zina rya Yesu amen Imana iguhe umugisha cyane hanyuma ikiganiro nakagaruka shalom shalom